Mbega Kigali we! Bajyaga bayivuga ntarayigeramo, ariko noneho ubwo nyiboneyemo, Mana, umutipe nkorera ubugome ngo mboneye akazi koko. Bro, bimeze bite se, man? Ya, ni byiza. Salamu. Salamu. Umeze neza? Meze neza. Mbese man, wampaye ubufasha niba bishoboka ariko? Man, kubera ubufasha ushaka se? Sha, hari umutipe w'inshuti yanjye nyine wabaga mu mujyi inaha ngaha nyine, njye niberaga mu cyaro. Ndamuhamagara, ndavuga ndetse washakiye akazi, arambwira ngo nakakuboneye nyine. Ampamagaye uyu munsi ngo nzamuke yakamboneye. Ngeze hano i Kigali, man, muhamagaye telefone ayikuraho. Ubu ngubu gutya ndi kugenda, sinzi ahantu nerekeye. Wandangiye akazi cyangwa uko akama niba kabona? Man, ngiye ibintu by'akazi rero iwa ntaho muri nabyo wallahi, kuko akazi nta kazi nzaho, nta kazi mfite pe. Mbese uko nabiguze ubwo ntabwo akazi muzenze. Ha? Nese ndabigenza gute? Nta n'ahantu ho kurara mfite. Uko ubigenza. Gutyo mbona nyine ndi gupfa kugenda, sinzi aho ubigenza ndi kujya. Ntubimbaze, man, kuko ubu gutya nawe ndi kugenda utangiye mu rugo. None se basi wacumbikiye niba nta n'akazi ufite, ejo nkashaka ukuntu naha mu rugo? Mu Wowe rugo iwacu ni nkucumbikiye? kure cyane. Ucumbikiye? Wacumbikiye? Man, njye mba mu nzu y'icyumba kimwe, ni metero imwe yonyine. N'izi nkweto ubona gutya ziraza hanze kuko nta hantu zajya. Ubwo se ibaze wowe ufite ibiro 80, ubwo ngubu nagushyira he? Bro, nyine nawe nyine uburanga kereka ngureke nyine nikomereze, ndeba ngo ndaza kugangika ahantu ndi bubone nyine ku muhanda gusa nyine. Halo? Ndababaye cyane, ushaka wafashe. Nizere ko iyo modoka mwayishojeje. Bro. Nizere ko mwayishojeje kuko ndi kwihuta cyane. Ndebe no mubosi. Nizere ko mwateje urusaku mpande y'igipangu cyanjye. Salama, boss. Salama. Mbese neza? Ni amahoro. Nagiraga nyine n'umutipe ngo ashaka akazi. Oya. Niba wamufasha se? Jyewe umuntera ikintu bita umukozi si ureba mvuye iwanjye, imodoka si ureba mba nayisize mu kinamba. Kubera iki? Nari mfite kadogo ubikurikirana, yagiye atwaye furati. Urumva rero ikintu bita abakozi sinshobora kubitekereza. Ndi umwana mwiza. Umwana Ndi mwiza. Iwanyu ni he? Ntabwo niba. Iwanyu ni Nyine ngiye. Iwanyu ni he? Iwacu niri Ikibungo. Ikibungo, uramuzi? Kare nawe muze ntaramwiza. Basi njye nimumbikira ibyangombwa, ariko mumpe akazi nta kibazo. Yewe, ikintu cyitwa umukozi ni ikintu nahubwe ubu babaye batatu urashaka kwigira. Imbabazi zanjye. Noneho wazantwarira imodoka Girire wallahi. muwe niba bishoboka da. Reka, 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 ikintu bita umukozi namwibagiwe. Ahubwo reka mwihute muri kunyereza akazi. Umva boss, boss. Reka, reka, wimuraho, wimuraho, wimuraho. Wajya kucumbikira. Genda, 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 genda. Simfite n'aho kurara se, mbuze n'akazi. Nese ubundi ndabigenza gute, ma? Mwana we.